Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yavuze ko igihugu ayoboye gifite ubutunzi bwinshi buruta bw'ibihugu bikomeye nk'Ubushinwa. Anavuga ko hari ubutunzi bwinshi Burundi bufite kandi ibihugu nka Amerika bitabufite. Ibyumvikanisha ko Burundi bushyize imbaraga mu kubyaza umusaruro ubutunzi bw'igihugu bushobora gutera imbere vuba cyane. Uyu mukuru w'igihugu yanavuze ko mu butunzi Uburundi bufite harimo n'ibikomoka kuri petrol. Igicuruzwa cyazamuye ibiciro muri iyi minsi kubera intambara hagati ya Amerika na Iran. Uretse ko mu Burundi ibikomoka kuri petrol byari bisanzwe bidahagije na mbere y'iyi ntambara. Perezida Ndayishimiye urimo kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu mu mwaka utaha yagarutse ku mbogamizi nyinshi zikigoye u Burundi. Anavuga ku isezerano yatanze ryo kubaka igikorwa remezo cya Arena nyuma yo kuvugurura stade y'igihugu, Stade Intwari. Uyu muyobozi yanagarutse ku mpamvu atekereza ko abantu bize batajya bakira. Avuga ku ngingo y'ubutaka, ubushomeri mu gihugu kandi batarabuze ibyo bakora mu Burundi, ndetse anavuga ku nshingano afite muri iyi minsi nk'umuyobozi w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Yavuze ko izi nshingano zitoroshye, ndetse anasobanura ko abibwira ko ari inshingano igihugu gihabwa gutyo gusa babibeshya, cyane ko habaho ipiganwa, ndetse ngo hari n'abakuru b'ibihugu batinya gufata uyu mwanya, abandi bakabirwanira ariko ntibabihabwe. Mu kiganiro n'umuyoboro wa YouTube witwa Main Switch, Perezida Ndayishimiye yibanze cyane ku ngingo y'ubukungu bw'igihugu. Ubukungu yashimangira ko mu 2040 buzaba bwarahindutse cyane. Uretse ko yanavuze ko agifite zimwe mu mbogamizi zirimo kuba gushyira abayobozi mu nshingano bishingira cyane ku bwoko, ibituma hari igihe ashyiraho abayobozi ariko nyuma y'igihe gito inshingano zikabananira. Banki y'Isi ivuga ko ubukungu bw'u Burundi bwazamutse ku gipimo cya 4% mu 2025 na 4.1% mu 2024. Zimwe mu mbogamizi zikomeye zugarije ubukungu ni izamuka rikabije ry'ibiciro cyangwa se inflation ryari ku kigero cya 34% mu 2025. Imwe mu mpamvu iterera izamuka ry'ibiciro hakabamo n'ibikomoka kuri petrol bimaze iminsi byaragabanutse mu Burundi nk'uko Banki y'Isi iherutse kubigaragaza. Perezida Ndayishimiye avuga ko Burundi bufite petrol ku buryo mu bihe biri imbere bashobora kuzayicukura ikagoboka ubukungu bw'igihugu. Ati nta na kimwe dukura hanze tudafite aha. Ati se waruzi ko na petrol tuyifite hano? Ati gitoro hano turagifite rwose, aha hirya mu Rugombo ndetse no muri Tanganyika. None nta bize dufite, nta ba docteur dufite, ariko dutegereza ko umunyamahanga ari uzaza kubidukorera. Kuri iyi ngingo y'uburezi, Perezida Ndayishimiye yanenze cyane abantu bavuga ko bize ariko ugasanga badafite ubushobozi bwo kwihangira imirimo kugira ngo bitunge, benshi bagatega amaboko kuri leta. Ibi ngo bituma abantu bize badakira cyane ngo batere imbere. Uyu muyobozi yavuze ko iyi myitwarire ishingiye ku ngaruka z'ubukoroni bwakorewe Afurika imyaka myinshi. Ati umukoroni yaduteza umutego ukomeye cyane. Nk'abantu bose bibona ngo barize uzasanga aribo badatera imbere. Ati burya abantu bize ntabwo batera imbere. Ati ntabwo ndabona igituma bakubwira ko kugira ngo utere imbere utegereza kubona akazi muri leta. None ubwo wumva ubuteye imbere? Ati iterambere ry'ukuri ni ukudasaba. Haterega no gusaba akazi ntushobora gutera imbere usaba. Kubera icyo utarema akazi kawe, kubera icyo ujya gusaba undi, ibyo aguha ntushobora kubyiha. Ubushomeri buri hejuru buri mu bitangazwa na Banki y'Isi nk'imwe mu mpamvu ubukene mu Burundi bukiri hejuru, aho imibare ya leta y'u Burundi yerekana ko buri hejuru ya 51%, ariko Banki y'Isi ikavuga ko hejuru ya 73% by'abarundi binjiza amafaranga ari munsi y'amadolari 3 ku munsi. Kuri iyi ngingo yo kurwanya ubukene, Perezida Ndayishimiye byanageze ubwo yohereza intumwa kujya kugenzura uko ibindi bihugu bitera imbere, asanga nta kintu na kimwe bifite Burundi budafite. Ati ko bavuga ko Burundi ari cyo gihugu cya mbere gikeneye ku isi, none biriya bikize byaciye mu zihe nzira Burundi butacamo. Ati nohereje intumwa zijya kubyiga, zirareba, nsanga nta kintu na kimwe kiri muri ibyo bihugu byose bitunze Burundi budafite. Ati bose bemeye gukora babyaza umusaruro umutungo kamere Imana yabahaye. Yatanze urugero ku Bushinwa, avuga ko Burundi burusha ubutunzi iki gihugu cya kabiri ku isi gifite ubukungu bunini. Haturavuga uti Ubushinwa buratunze, hari ibyo dufite burya Ubushinwa butagira. Ati biriho. Ati Ubushinwa twagize impaka igihe kimwe bavuga ko Burundi butunze kurusha Ubushinwa. Ati kugera ubwo bavuze ko twebwe ari twe gihugu kinini kuruta Ubushinwa, tujya impaka dusanga ari byo. Birebeye mu buso bw'igihugu, Ubushinwa bukubye Burundi inshuro 344 mu bunini, aho Ubushinwa ari cyo gihugu cya gatatu kinini ku isi inyuma y'Uburusiya na Canada. Icyakora ubu bunini bw'igihugu ntabwo aribwo Perezida Ndayishimiye yavugaga. Icyo yavugaga ni ubunini bw'igihugu ugabanyije n'umubare w'abaturage, ku buryo ushobora kubona ingano y'ubutaka wavuga ko umuturage umwe atuyeho. Ubibaze gutya, Perezida Ndayishimiye avuga ko Burundi buruta Ubushinwa.
ati icya mbere Uburundi ni bunini kurusha Ubushinwa kubera ko twafashe ubunini bw'Ubushinwa tugabanya abashinwa bose. Gusa nubwo wakoresha ubu buryo bwa Perezida Ndayishimiye n'ubundi ubona ko Ubushinwa buruta Uburundi yaba mu bunini bw'ubuso bw'igihugu ndetse n'ubutaka umuturage umwe ashobora gutwara uramutse ufashe ubuso bw'igihugu ukabugabanya umubare w'abaturage. Nk'ubu dushingiye ku mibare ya banki y'isi ivuga ko Uburundi bwari butuwe na miliyoni 14,400 by'abantu mu 2025, ukabona ko Umushinwa ari we wabatuye ku butaka bunini kuruta ubw'Umurundi inshuro zirenga 3. Ibi kandi wanabibona wifashishije imibare y'ubucucike bw'abaturage kuri kilometero karimwe, aho Burundi butuwe cyane kurusha Ubushinwa. Mu Burundi hari ubucucike bukubye inshuro zirenga 3 uburi mu Bushinwa. Gusa kuri Perezida Ndayishimiye ntabwo yumva impamvu abarundi basiga umutungo wabo bakajya mu bindi bihugu kuwushakirayo. Ati none se wowe usize ubutaka bunini kubera ko Umushinwa kurusha umutungo? Kubera iki? Perezida Ndayishimiye kandi yanavuze ko hari umutungo iki gihugu cye gifite nyamara Amerika ntawigira. Ati genda muri Amerika, hari ibyo dufite Amerika idafite. Hari umurundi uba muri Amerika w'umuhanga cyane wize ibijyanye n'ubutare, yarambwiye ati mufite ibi Amerika ntabyo ifite. None kubera iki Amerika ikize kurusha Uburundi? None iyo nzira banyuzemo ntabwo twayicamo? Perezida Ndayishimiye asanga inzira ishoboka yakura Uburundi mu bukene ari ukubanza guteza imbere ubuhinzi. Ati genda ubarebe bose bahereye mu buhinzi, naho twebwe uwize wese avuga ko uhinze uba wihambye ureba, kandi tuzi neza ko umuntu agomba gufungura mbere ya byose. None kubera iki buri wese atagira akantu ahingiwe? Ese ntabwo bishoboka? Ati birashoboka rwose. Kuri iyi ngingo umunyamakuru yabaje Ndayishimiye ku bijyanye n'uburyo bwo gukoresha ubwenge mu kubyaza umusaruro ubutunzi bw'Uburundi, asubiza ko ubwenge bukenewe atari uva mu ishuri gusa. Ati none amashuri atarabaho, sekuruza wa sekuruza wa sekuruza wa sogokuru wawe ntabwo yacuraga, yari yarize he? Yize kuba engineer hehe? Avuga ko n'uyu munsi Uburundi bufite abantu bize cyane, ariko ntibivuze ko butakigura ibintu hafi ya byose bukenera mu mahanga. Ati uyu munsi n'aba engineer dufite, isuka ntituyigura mu Bushinwa, n'icyuma ari icyuma byose biva hanze. Ati ziya nsinga z'amashanyarazi ntituzikura hanze. None se ko twize ko dufite abo bahanga tukaba tukibigura? Mu kanya nyuma yo kwamamaza turagaruka turebera hamwe ibyo Perezida Ndayishimiye atekereza ku itandukaniro ry'ubwenge n'ubumenyi. Niba utarabyitegereza neza uzabirebe. Icupa riri mu bikoresho uzabona ahantu hose uzagera, haba mu rugo, mu kazi, mu maduka, mu modoka z'abantu. Iryavuyemo ji, iry'amazi, irya soda, irya byeri. Igishishikaje cyane hano ariko ntabwo ari icupa, ahubwo ni ibirijyamo n'uburyo bijyamo. Ibi nitwe tubikora. Twebwe na Van Machine turi uruganda rukora imashini zikora ibirebana no gufunga ibisukika mu macupa, kuva ku kubishyiramo, gupfundikira, gushyiraho ibirango, byose mu kanya gato cyane. Izi nganda nyinshi ubona zikora ibyo kunywa n'ibindi bisukika, inyinshi muri zo zikoresha imashini zacu. Twebwe na Van Machine tumaze imyaka myinshi cyane dufasha abanyenganda zikora ibyo kunywa kubikorana isuku kinyamwuga, vuba kandi mu buryo bwunguka. Imashini zacu zirizewe cyane mu gushyira mu macupa za jus, fanta, byeri, kombucha, amavuta, ubuki, amasose akorewe mu nganda n'ibindi. Niba ushaka gutangiza uruganda rukora ibinyobwa cyangwa se ibindi bisukika, ukeneye na Van Machine, kubera ko tukugurisha imashini, aba engineer bacu bagahita bazinstalla iwawe mu gihe gito, bagahugura abakozi bawe mu kuzikoresha, kandi bagakomeza gukurikirana izo mashini umunsi ku wundi, bakanaha abakozi bawe inama zihoraho. Muri na Van Machine ntabwo twubaka imashini nziza gusa, ahubwo dukabya inzozi zawe zo kuba umunyenganda wunguka. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri iyi nimero, akamenyetso ko guteranya 250 78 38 38 080. Nimero yacu yo mu Bushinwa ni akamenyetso ko guteranya 86 15 60 15 63 990. Wanatwandikira email kuri info@navan-machine.com. Umunyamakuru yamubajije ikibura kugira ngo Burundi bubyaze umusaruro umutungo bufite. Perezida Ndayishimiye asubiza ko ubwenge bukwiriye kujyana n'ubumenyi. Ati nta kantu ujya wumva kuko ubwenge n'ubumenyi butandukanye. Ubwenge umuntu araburemanwa, ubumenyi bwo nubwo bakuzanamo.
Yanagarutse ku nyurabwenge cyangwa se conscience, avuga ko ibikwiye gukanguka kugira ngo umuntu atange umusaruro. Ati ntabwo ushobora kuvuga ngo jyewe narize ariko inyurabwenge yawe ihumirije ikiba mu mwijima. Aterega inyurabwenge yawe ihumirije, ujya mu ishuri bagatsindagira ibintu muri uwo mutwe wawe ariko ntumenye n'icyo uzabikoresha. Kubera iki? Inyurabwenge yawe irahumye. Yavuze ko ikibazo gikomeye gihari ari uko abantu badafite inyurabwenge yabo. Usanga bahora mu kwigana gusa aho kurema ibintu nk'uko Imana yabaremye ibishaka. Ati nta ujya ubona abize bose bashaka kwigana, ntawe ushaka kurema ibye, kandi Imana yarakuremye kugira ngo ureme. Niko byanditse. Nicyo gituma Imana itarema inzu, ntireme imyenda, kubera ko yaguhaye ubwenge kugira ngo azabe ari wowe ushobora gukora imyenda. None twebwe aho kubikora tujya kwigana. Yavuze ko Burundi bwahoze ari igihugu cyohereza mu mahanga ibicuruzwa birimo isukari, bukagira inganda z'amacupa n'ibindi, ariko byinshi byarasenyutse kubera ubuyobozi bubi. Yavuze ko kugira ngo ibintu bihinduke mu Burundi bikenewe ko abarundi bakwiriye guhindura uburyo biga. Kuri iyi ngingo asanga kimwe mu byafasha ari uko abarimu bareka kuba abarimu gusa bakaba n'abarezi. Ati twebwe igihe cyacu mwarimu muhuye wabaga ubizi ko ari umubyeyi, wakora ikosa akaguhana. Ati uyu munsi ushatse guhana umwana umubyeyi akwirukaho. Ati uyu munsi mu ngo zacu harera abayaya n'ababoyi, uwo muyaya uzaho yakuriye. Kuri iyi ngingo y'uburezi Uburundi buracyafite urugendo kubera ko banki y'isi ivuga ko abana barenga 50% batangiye amashuri abanza batayasoza, mu gihe abajya mu mashuri yisumbuye ari 46% by'abagombaga kuyajyamo, naho 56% by'abana bari munsi y'imyaka 5 bafite ikibazo cy'imirire mibi. Uburundi bufite icyerekezo cy'uko mu 2040 buzaba bwarubatse ubukungu buciriritse, naho mu 2060 bukaba bufite ubukungu buteye imbere. President Ndayishimiye avuga ko amoko ari imwe mu mbogamizi zituma Uburundi butihuta mu iterambere. Avuga ibi abishingiye ku kuba imiyoborere y'igihugu cye igena umubare w'abantu bo mu bwoko runaka ugomba kuba uri mu nshingano runaka. Rimwe na rimwe abajya muri izo nshingano bakazijyamo bishingiye ku bwoko bwabo gusa aho gushingira ku bushobozi bwabo. Atugiye gushyiraho inama y'abaministre barakubwira bati ubwoko runaka bugomba kugira umubare uyu n'uyu. Ni ukuvuga n'ubwo waba uri umuministre ushoboye ariko ubwoko bwawe bwuzuye byaruta bakaza n'udashoboye. Ati nicyo gituma uhora ubona hari abantu bamara amezi nk'abiri mu nshingano bikabananira. Yavuze ko aramutse abonye uburyo bwo gushyira abantu bashoboye mu nshingano bidashingiye ku bwoko ngo nta myaka 2 yashira Uburundi budahindutse. Icyakora uyu mukuru w'igihugu avuga ko hari impinduka zirimo kugaragara mu Burundi, zirimo kuba abarundi basigaye bashishikarira umurimo, ikintu yavuze ko gitandukanye nuko ibintu byari bimeze mu myaka y'2000. Gusa abarundi bose ntabwo bafite imirimo, ikintu President Ndayishimiye asanga kidakwiriye kubera ko Burundi bufite amahirwe yatuma buri wese ushaka gukora abona icyo akora. Ati ubushomeri ni ukubura icyo ukora. None muri ubu Burundi hari umuntu wabuze icyo akora kweri? Uyu mukuru w'igihugu yashishikarije abaturage gukura amaboko mu mifuka bagakora, cyane ko amafaranga ataboneka mu buryo bworoshye ahubwo aboneka avuye mu byakozwe. Atabaririmba ubushomeri ni bamwe bamenyereye kurya batarushye. Mu kugaragaza amahirwe ari mu Burundi, President Ndayishimiye yatanze urugero rw'uburyo urubyiruko rushobora gukoresha amase y'inka mu kwihangira imirimo. Yavuze ko urubyiruko ruramutse rwishyize hamwe rugakusanya amase rushobora kuyagurisha ku bahinzi nk'ifumbire rukabona amafaranga. Ariko uyu mukuru w'igihugu agatangazwa n'uburyo urubyiruko rutagira ubushake bwo gukora aka kazi. Ati none ko ntarabona urubyiruko ruvuga ngo dukore koperative yo kwegeranya aya mase yose, tuyajyane tuyegeranya ahantu abahinzi bazayagure, kubera ko ndabizi abahinzi tuzayagura, twebwe abahinzi tuzayagura. Yavuze ko abangibi byerekana ko abantu baba badashaka akazi, hatayo mafaranga ntayo ushaka. Ni gute uza kuvuga ngo mpa akazi kandi ako kazi gahari wakiyimye wowe? Yongeraho ko ubushomeri buturuka mu mutima wo guhabwa ibyo utavunikiye. Ati ubushomeri ni ukubura icyo ukora, nta murundi n'umwe ubuze icyo akora, ni ukubera ko abashaka bamuha gusa. Uyu mukuru w'igihugu anavuga ko umutima wo guhabwa nawo ngo ukomoka ku bukoroni, ariko ashishikariza urubyiruko gushishikarira umurimo kubera ko nta muntu uzarugaburira. Yananenze abanyapolitike babeshya abaturage bavuga ko bazabaha ibyo kurya, avuga ko ibi bidashoboka. President Ndayishimiye yavuze ko nubwo hari ibibazo byinshi ariko Burundi bufite amahirwe akomeye y'iterambere, arimo n'urubyiruko rufite imbaraga zo gukora. Ati dufite abantu, urubyiruko rufite imbaraga, dufite umutungo kamere Imana yaduhaye, impamba turayifite, hasigaye ko iyo mpamba tuyiteka igashya. Uyu mukuru w'igihugu yanavuze ko ikintu yifuza cyane ari ukubona abarundi bashyira hamwe. Ati ndifuza ko uyu munsi nabona abarundi bavuga ngo umutwe wacu wose ujye mu rugamba rw'iterambere, ntidusubire kujya mu rugamba rw'intambara.
ku ngingo ijyanye n'ubuyobozi bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, Perezida Ndayishimiye yavuze ko izi nshingano aherutse guhabwa zatumye Burundi abuburira umwanya. Ati ntimurabona ko no mu Burundi mpafitiye umwanya muto, ariko uwo mwanya mutambona hari inyungu igihugu kibonamo. Yavuze ko kuba Uburundi buyoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe bifasha Uburundi kumenyekana ndetse bikaba byerekana ko bwizewe ku rwego mpuzamahanga. Yanagarutse ku ruhare rw'Uburundi mu gushyigikira amahoro muri Afurika, atanga urugero rw'intambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati iyo bitaba Uburundi ibintu biba byaracitse, kubera dushaka ko amahoro abaho mu karere, ntabwo dushaka ko habaho akajagari. Uretse Kongo, yanavuze ko Uburundi bwagize uruhare rukomeye mu kugarura amahoro mu bihugu birimo Centrafrica na Somalia. Kuri iyi ngingo irebana no kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe, aho benshi batekereza ko atari umwanya upiganirwa, Perezida Ndayishimiye ibyo bishyizeho umucyo, avuga ko atari ko bimeze. Ati hari abavuga ko ari ugusimburana. Ati ntabwo ari ugusimburana. Ati ibyo nibyo abantu batamenya. Hasimburanwa uturere twa Afurika. Ubu hagezweho akarere ka Afurika yo hagati, hazakurikiraho akarere ko mu burengerazuba bwa Afurika. Ni ukuvuga ko umwungiriza wanjye ari mu burengerazuba bwa Afurika. Yakomeje asobanura ko iyo akarere kagezweho hakorwa ipiganwa. Ati iyo bageze muri ako karere muratora. Hari n'ubitinya. Ati ntabyo nashobora. None abamaze kuyobora umuryango wa Afurika yunze ubumwe ni ibihugu bingahe? Hari abatinya, hari n'abandi babisaba, ariko bakavuga bati wowe oya, uyu niwe tubona ari byiza. Perezida Ndayishimiye yanavuze ko isezerano yatanze ryo kubaka ikibuga cya Arena i Burundi ririmo kugenda neza. Ati burya umugambi urawutangira ariko ntumenye igihe uzarangirira, ariko igikuru ni uko igikorwa cyatangiye, kandi ikintu cyose gitangirira ku musingi. Icya mbere ni ukubona ikibanza kirahari. Ikindi ni uko ekipe igomba kubikurikirana iriho. Icya gatatu ni uko abafite ishyaka ryo gushoramo amafaranga nabo bahari, bamaze kubyerekana. Abigenga bamaze kwiyandikisha, bamaze kurenza miliyaride 6 z'amadolari. Ubu rero igihari ni uko hari hakirimo abahafite inzu, kubera ko ikibanza kinini ni icya leta, ariko twabonye hari n'izindi nzu z'abantu basanzwe. Abo nabo icyo kibuga baragishaka. Hari nacyo gituma bavuze bati kugira ngo ntimugorwe ko igihugu kiba gifite ubundi butaka, ntimwatuguranira mukaduha ahandi. Ati ubu turimo kureba uko byakorwa, turimo kureba aho twabaha kugira ngo dutangire gutegura aho ikibuga kizubakwa. Yakomeje asobanura ko yifuza ko mu gihe cyo kubaka iyi arena imirimo yazihutishwa. Mu mwaka utaha mu Burundi hateganijwe amatora ya perezida, aho Ndayishimiye azaba ahagarariye ishyaka CNDD-FDD. Ndayishimiye yavuze ko kuba yaratowe ari ikimenyetso cy'uko Imana imushyigikiye. Ati navuga ko ari ibisanzwe kuvuga ko wari ubyiteze cyangwa se utari ubyiteze. Ati muri benshi batoramo umwe mu bangana, abantu babiri cyangwa se batatu bashyize hamwe bagahuriza ku kintu, ujye umenya ko n'Imana ibirimo. Yanashimiye abamutoye. Ati jyewe nari nsanzwe nyoboye igihugu ku buryo bari bafite ibyo bangaya, abandi nabo ntibari bafite ibyo babagaya. Ni ukuvuga ko bashobora kuvuga bati uriya twamaze kumubona acumbagira ahangaha, reka dushaka undi. Ubonye rero bavuze bati ko nta muntu utagira inenge, ni ukuvuga ko bampaye amanota ku bikorwa maze igihe nkora mu myaka 6 maze nyoboye igihugu. Ni ukuvuga ko bafite byinshi bashima kurusha ibyo banenga. Abajijwe icyo azashyiramo imbaraga, yavuze ko urugendo rw'iterambere ruba ari rurerure, ariko icyo yishimira ni uko Burundi bumaze kubaka umusingi. Ati twamaze kugira umusingi wa mbere ni uko abantu batangiye guhinduka ku bijyanye no gukora ibikorwa by'iterambere. Ku bijyanye n'uburyo ibihugu bya Afurika bikwiriye kwitwara mu bibazo birimo, Perezida Ndayishimiye yavuze ko Burundi ari cyo gihugu cyanyuze mu bihe bigoye kandi kikabasha kubyikuramo. Aheraho avuga ko n'ibindi bihugu bya Afurika bifite ubushobozi bwo kwikura mu bibazo. Ati nta gihugu ndabona cyaba cyaragize ibibazo biruta ibyo Barundi bagize. Ni igihugu cyaciye mu byago byari bigoye cyane ko Abarundi babisubiza hamwe. Icyabiteye ni uko abayobozi aribo bateguye kwica abaturage bagatatana ntawe bashyira hamwe. Tekereza rero kugira ngo abantu basubire hamwe, bagirire icyizere abayobozi bahoze ari babi. Iki nicyo gihugu cya mbere cyagize ibyago, none reba uko ibintu byifashe mu gihugu. Nshuti bakunze mwadukurikiye, turabibashimiye. Ikiganiro cyacu cya none nta tugisoreje. Naho ubutaha. Ubu twamaze kubibona twese, kubera guhenda kwa mazutu na essence ntabwo tuzatungurwa no kubona mu minsi mike igiye kuza mu mihanda hazaba hasigayemo imodoka nke cyane za Kia, Hyundai, hybride z'amoko atandukanye n'izindi nke cyane.
izi zizasigara mu mihanda ni iz'abamenye Auto Korea Maintenance Limited, ikigo cy'inzobere mu gusuzuma no kwita kuri sisiteme zigize imodoka ku buryo litiro 8 za mazutu wazikoresha mu birometero 100, naho litiro 7 za essence zikora mu birometero 100 cyangwa se hejuru yabyo. Auto Korea Maintenance Limited ni abahanga bagufasha mu gihe ufite imodoka y'amashanyarazi, bazobereye cyane kandi mu gusubiza ku murongo imodoka zose zakoze impanuka, kandi bakikurikiranira ibijyanye na assurance. Wowe uzaba gusubiza imodoka yawe imeze nk'ari nshya, bayisubiza agaciro kayo yahoranye, zaba iza Kia, Hyundai, full electric na hybrid. Abagira ibibazo ku mihanda imodoka ikaba yakuzimiraho, bagukorera dépannage ku buryo imodoka yawe bayikurikirana mu gihe gito. Abafite imodoka zikoresha mazutu muri Auto Korea Maintenance Limited bazikorera maintenance bakoresheje imashini zabugenewe, batiriwe bafungura imodoka, ubundi imodoka igatangira kunywa bike cyane. Ibi igiciro kibikomoka kuri petrol kirabidutegeka twese. Ni n'abahanga cyane mu gusuzuma no gukora neza imodoka z'amashanyarazi. Abarimo kuzigura ntimugire impungenge, ni mubagane ku mashami yabo i Gikondo mu mujyi wa Kigali ni Nyamata mu Bugesera. Bahamagare cyangwa bandikire kuri 07 86 20 60 54. Auto Korea Maintenance Limited niyo makiriro imodoka zacu zisigaranye.